Turagushima Mana. Turaguhimbaza ku rukundo rwawe rwinshi. For this time. Muri tugire uko bukeye n'uko bwishimye. Ijambo ryawe riravuga ngo ni wowe ubarira ibyo twagucumeho byose. Ugakiza ubuzima. Ugakiza n'ubugingo bwacu kugira ngo butajya muri rwa rwego rwo gushima. Turagushimiye ko byose ari kubw' urukundo rwiza yawe rwo gukorera twubukenera bwose. Uyu munsi wa none tugiye gutaramira, tugiye kuririmbira, tugiye kuririmba kugira ngo Umwami Imana icyubahiro gikomeze kibe icyawe. Muri iyi si nta kindi kintu tubona twavuga, nta n'undi tuntu twashima uretse wowe Mana. Twazanye amashimwe ari mu mitima yacu tugushimira ko turi amahoro, igihugu cyacu ari amahoro. U Rwanda wakomeje kururinda Mwami Mana, kuba tugejeje no kuri uyu munsi Mana. U Rwanda kuba rugejeje kuri uyu munsi ni ishimwe rikomeye. Mwami Mana tuzamuye amashimwe yacu tuvuga ngo warakoze Mana. Iyo ataba wowe uba waratwimanye, warimanye u Rwanda, ntabwo ruba rugeze hano hantu. Natwe abato turabibona tukishima, tugatangazwa n'imirimo yawe itangaje itarondoreka ukora uko bukeye n'uko bwije. Nyemerera uha Abanyarwanda bose umugisha wawe Mana, wongere utwongere urukundo n'ubumwe n'amahoro. Mwami Mana turakwinginze ngo ukomeze utange amaboko adasanzwe kugira ngo tubashe kubona umugisha wawe mwinshi ugwiriye. Turakwinginze Mwami Mana muri kino gitaramo cyacu, ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe ubwanza. Indirimbo zacu zizagere ku mitima ya benshi, zizakize kandi zizabohora imitima ya benshi. Hari abantu benshi bakeneye kumva icyo ubabwira muri izi ndirimbo. Nyemerera uvugane n'imitima y'abantu, nyemerera uvugane n'ubugingo bw'abantu, uvugane n'ibitekerezo by'abantu. Abantu bihebye basubizemo ibyiringiro, abantu batentebukiwe basubizemo imbaraga, abantu bagushaka bakubone Mwami Mana. Twebwe ntacyo turi cyo kugira ngo tugire icyo tukimarira abantu, ariko iyo tugufite Mwami Mana tuba dufite byose. Turakwifuza Mwami. Haleluya Yesu. Mushime Mana. Umwana w'Imana
Yeah.
nzabagira ni amahoro si ibibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma Mana yacu ni kwibuka ntugire ubwoba ntutinye kuko izi ibyo yibwira kugirira ntabwo ari bibi ahubwo ni byiza Tumeuteshuka ngureki
nasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije bibigatume uteshuka Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije bigatume uteshuka nkureka Imana Imana idahemuka Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije bigatume uteshuka kureka Imana Imana idahemuka Yasezeranye kwizabana nawe Abwize tureka no mu bihe nk'ibyo biruhije Nibigatume uteshuka nkureka Imana Imana idahemuka Ibyunyuramo biruhije shuti Nibyigiye gitoya Nibihoraho Nibigatume uteshuka Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije bibigatume uteshuka nkureka Imana Imana idahemuka Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije bigatume uteshuka tubivuge twese bwa nyuma yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije ntibigatume uteshuka Idahemuka, tuize
Jesus.